Ikipe ya Rayon Sports ikoze ibidasanzwe, ikoze ibyo abafana bari bayitezeho. Ubuyobozi bwa ikipe ya Rayon Sports buguze intwaro zikomeye za nyazo. Yusef ku munsi w'ejo masaha y'umugoroba yageze I Kigali mu Rwanda ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Kanombe mu mujyi wa Kigali. Abedi akadomo kashyizweho. Ese uwo nguwo usigaye we ninde? Nyemerera mukubwire, niwe mukinnyi ekipe ya Rosport isigaje kugira ngo isoze ibijyanye no kugura abakinnyi n'ibindi bindi. Ndakubwiza ukuri, n'umuriro Rosport umwaka utaha imikino guhera mu kwezi kwa munani biraza kuba ari ibindi bindi. Duhurire kuri Rayon Day, umunsi w'igikundiro abareyo. Duhurire muri Super Cup ku itariki ya 12. Duhurire kandi muri match zigiye zitandukanye za gishuti ekipe ya Rayon Sports iribuze gutangira gukina. Turi Ishakiro Sports TV nkundira nshuti muvandimwe, turebere hamwe ibijyanye no kugura abakinnyi kwa ekipe ya Rayon Sports uko byagenze. Ariko mbere ya byose tubanze turebere hamwe abangaba babiri byamaze kurangira. Yusef icyari gisigaye no kugera I Kigali mu Rwanda. Abedi nawe ategerejweho kugaruka mu Rwanda, ariko byose byamaze kurangira na ekipe ya Rayon Sports. Kuri Yusef yageze mu Rwanda, hari icyo yatangaje. Hari amagambo akomeye yatangarije abafana ba ekipe ya Rayon Sports. Kuri Abedi, contract ye imeze ite? Irimo iki? Ese aba bombi bahuriye kuki? Bagiye gufasha iki ekipe ya Rayon Sports? Nkundira nkubwire ku byabo. Tujyane umunota kundi, inshuti muvandimwe, tujyane umunota kundi, kandi nkubwire uwo mukinnyi usigaye umwe wenyine, uyu nguyu Rudori usigaye, nkubwire ngo yitezweho iki muri ekipe ya Rayon Sports? N'umukinnyi ukomeye, ndakubwiza ukuri, n'umukongomani. Aje gukora iki muri ekipe ya Rayon Sports? Nawe biri mu nzira zo kurangira ijana ku ijana. Nkundira byose tubirebere hamwe. Nkundira ariko nshuti muvandimwe, niba ari ubwa mbere tubanye, ukande subscribe, ukanda kuri subscribe kugira ngo bizajye bikorohera kumenya amakuru avugwa hirya no hino. Nyemerera turamane. Nyemerera ahangaho uzajya uhagera uzi kuje kuhasanga amakuru avugwa hirya no hino. Niba hari igitekerezo runaka ufite cyo kutugezaho, andika hepfo gato muri komantaya. Niba ukunze ibyo dukora, kanda like. Niba bibaye ngombwa ko ubona ko hari inshuti n'abavandimwe wasangiza ibyo usanze ahangaha, kanda kuri share maze ubibagezeho, bizajye byoroha guhurira ahangaha. Turi mu bare wagutse, turi abantu benshi benshi, maze ahangaha tuhagire uruganiriro rw'imikino rwa nyarwo. Nitwa Ganza Rutaneshwa, turabana umunsi ku munsi. Mugira dutangirane ibyizi transferi zarangiye muri ekipe ya Rayon Sports. Transferi ya Yusef yarangiye mbere, icyari gitegerejwe no kugera mu Rwanda kwe. Ku munsi w'ejo ku mugoroba yasesekaye mu Rwanda ku kibuga mpuzamahanga cya Kanombe mu mujyi wa Kigali, yakiriwe n'abayobozi n'abariyo batandukanye. Muri iminsi ushinzwe isakazamakuru muri ekipe ya Rayon Sports, Ngabo Robin, arimo aragaragara cyane ajya kwakira abaje muri ekipe ya Rayon Sports. Niwe wagaragaye cyane n'abandi batandukanye. Biragoye ko uzabona perezida cyangwa se umunyamabanga bagiye kwakira abaje muri ekipe ya Rayon Sports, cyane cyane perezida. Biragoye, ahubwo harimo harakora umunyamabanga na Ngabo Robin. Ubwo umunyamabanga ni Namenye Patrick, ndetse na Ngabo Robin ushinzwe itangazamakuru cyangwa se gutangazamakuru muri ekipe ya Rayon Sports, niwe uhagarariye ibijyanye no gutangaza amakuru muri ekipe ya Rayon Sports. Ari in charge of communication muri ekipe ya Rayon Sports. Ngabo Robin rero ku munsi w'ejo n'abandi bariyo bagiye batandukanye bagaragaye ku kibuga cy'indege I Kanombe bakira Yusef Lab, uramubona mu kanyamuneza kenshi.
hari amagambo akomeye yatangaje nyuma yuko yaramaze kugira mu Rwanda aganira n'itangazamakuru. Hari ibyo yatangaje, yatangaje iki Youssef? Yatangaje ko ngagarutse muri ekipe ya Rayon Sports afite ingamba nshya, afite gahunda nshya yizeza abareyo kubaha ibyishimo batigeze bamubonaho mu gihe yari mu Rwanda. Nundi igihe yari ari mu Rwanda cyangwa se ubwo aheruka muri ekipe ya Rayon Sports yakoze ibidasanzwe byishimiwe cyane n'abareyo, yagaragaje umusaruro udasanzwe ari kumwe na Willy Hyandre Esombe Onana wanamaze kumwifuriza guhirwa n'urugendo rwerushya muri ekipe ya Rayon Sports yongeye gutangira. Yanditse kuri Instagram ye amwifuriza ishya n'ihirwe muri uyu mwaka w'imikino agiye gutangira muri ekipe ya Rayon Sports. Youssef yabwiye abareyo cyangwa se yatangarije abareyo ko bigiye kuba bitandukanye n'ibyabaye mbere. Ntabwo ari uko ibya mbere byari bibi, ahubwo yabijeje umusaruro mwiza kuruta umwiza bamubonyeho umwaka ushize w'imikino ubwo yakinaga muri ekipe ya Rayon Sports. Kwanza si umwaka ushize, n'uwabanjirije umwaka ushize, ni sezo yabanjirije iyo twaharangije ejo bundi mu kwezi kwa gatanu, kwa gatandatu. Yes, mu kwezi kwa gatanu. Youssef yahaye icyizere abareyo, avuga ko agiye kuba umunyamwuga kurenza uko yari asanzwe. Akazi kagiye gukorwa muri ekipe ya Rayon Sports na kandi kandi ndakubwiza ukuri umuriro ugiye kwaka. Imyitozo y'uyu munsi n'ibindi bindi aba bakinnyi by'umwihariko Youssef ndetse n'abari baragiye aribo Aruna Musa Majariwa ndetse na Charles Bare nagihindutse baraza kuba bari mu myitozo bose n'ibindi bindi muri ekipe ya Rayon Sports. Abedi n'umukinnyi nawe byamaze kurangira muri ekipe ya Rayon Sports, byamaze kurangira arasinya contract y'umwaka umwe muri ekipe ya Rayon Sports. Iki kintu abantu benshi bakomeze no kwibazaho bavuga bati se abakinnyi bakomeye barimo basinya umwaka umwe muri ekipe ya Rayon Sports ntibibuze kuba ibindi bindi, bisa naho ubuyobozi bw'ekipe ya Rayon Sports bwafashe gahunda yo kubaka ekipe ikomeye. Ku kiguzi icyo ari cyo cyose usinyisha umukinnyi umwaka umwe, hari igihe uba umushidikanyaho kuvuga uti ndamusinyisha umwaka umwe yitwara neza tuzaganira nyuma, hari igihe biba ubushobozi buke akaba ari bwo bushobozi ufite amafaranga kwaka ku myaka irenze umwe ukabona ntabwo wayabona ukavuga uti reka dukorane ame serivisi z'amafaranga mfite. Abedi rero arasinya umwaka umwe, ubwo Youssef nawe ni umwaka umwe, abongabo bakiyongera kuri Nsabimana Aimable nawe wasinya umwaka umwe. Ni abakinnyi benshi bagomba gusinya umwaka umwe cyangwa se basinye umwaka umwe muri ekipe ya Rayon Sports, kuko na Youssef Rab, Abed ndetse na Ongira Joachim nawe nasinya umwaka umwe muri ekipe ya Rayon Sports, cyane ko n'amafaranga yamaze kuboneka yo kumugura yagiye atangwa n'abafana mu buryo bugiye butandukanye mu nzira zitandukanye zanyuzwemo. Ndakubwiza ukuri iyi Rayon Sports irabikomeye umwaka utaha, iyo na ekipe ya PLC ziri ku rwego rwo guhanganira igikombe. Umwiza Kiyovu Sport n'umwiza Mukura n'umwiza Gasugi, Rayon Sports na ekipe ya PLFC ziri ku gikombe ziramarana ziricana, kandi zose ziri muri CAF Confederations Cup ndetse na CAF Champions League, buri imwe iri mu irushanwa ryayo ya Koreya cyangwa se iri ku rwego rwo kwitabira. Ni Rayon Sports muri CAF Confederations Cup ndetse na ekipe ya PLFC muri CAF Champions League, bigiye kuba ari ibindi bindi. Ndakubwiza ukuri inshuti, umuriro ugiye kwaka. Rayon Sports yahagurutse, APRFC nayo yamaze kuzana inkorokoro zayo. Uyu munsi imyitozo ku mpande zombi uraza kuba umuriro,
abakinnyi bose hafi ya bose baraza kuba bari mu myitozo ku mpande zombi. Rayon Sports mu kwakira Youssef yamwakiranye gahunda yindi yari kurikiyeho cyangwa se niwe kumwakiriye. Hari umukinnyi ukomeye wakinaga muri ekipe ya Pumamuru, uyu musore witwa Ishar Bazombwa, ni umusore ukomoka i Congo. Ishar ni umukinnyi ekipe ya Rayon Sports itegereje kurangizanya nawe ijana ku ijana. Uyu muwinga araza gutanga akazi muri ekipe ya Rayon Sports. Kuba muzi ngo ni umukinnyi ukomeye, ni umukinnyi ufite pace, ni umukinnyi ufite touche ku kirenge, ni umukinnyi ushobora gutsinda. Uyu ni Onana mushya we, n'ibindi bindi. Ndakubwiza ukuri, iyi Rayon Sports igiye gushyira ibintu ku rundi rwego. Umuriro ugiye kwaka, shuti muvandimwe aho uri hose. Undira nibigushobokera ugere ku myitozo ya ekipe ya Rayon Sports, bigiye kuba ari umuriro, nshuti muvandimwe. Turi Ishakiro Sports TV, nitwa Ganza Dutaneshwa. Umunsi ku munsi turabana. Ndagushimiye ku bwa byinshi duhura kenshi tuganira aha ngaha ku Ishakiro ry'amakuru ya siporo yizewe.